mumuheza atwara gusa yumva basi abanyabwenge neza baza bashima imanza zitabera abanyabwenge bose baza bashima imanza zitabera umunyabwenge neza aza amenya igihe arimo akamenya uburyo bwo gutunga umutima kamenya ikintu kamenya uzavuga n'ibyo atavuga kamenya uzakora n'ibyo adakora kamenya aho uzakora n'ibyo akwiriye kamenya aho yicaye. wewe ni barua watu wote wanakusoma lazima nichue Biblia jambo jimana javuze ngo abatuma yagusaba Imana yahamagara nushaka gukoma nushaka kugira imbaraga nushaka kugira agaciro uhagarare mu mugambi w'Imana. Haleluya. Abantu umuntu uzuye ubwenge bw'Imana n'umwuka w'Imana aba nifuza ngo yoba naje nariwe nanezerwa gutya nkabagira ngo usubiza mu musore nitumara twiruka gutambira Imana uyu watibagaye gutya abandi baza basigara bakurikira aza bikura utazagira bane gute bizabigana gute ariko muri ibyo abandi bizavuga ngo niba ushaka kudapfa mubikorera mu gukiranukira Imana gusa niba ushaka kugira agaciro niba ushaka kuba ukomeye usubire mu muhamagaro wawe wubahe Imana kandi ugendere mu mategeko. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo Dawidi ngo yari umunyantege ijambo ry'Imana zaratubwira ngo Dawidi ngo yari umuragiraga zaragira intama ngo yari umwungeri w'intama hariho umwungeri w'inka hakaba n'umwungeri w'intama izo nizo zose tuvuze ayo magambo abiri hari ijambo rikuru kuragira inka no kuragira intama bisa ariko Biblia ijambo ry'Imana rizavuga ngo Imana igiye gukoresha Dawidi igiye kumuhindura umunyambaraga Imana ihamagara Samweli iramubwira ngo Samweli we yamuhamagaye ingenzi zitatu namubwira ngo Samweli ngo byuka nkubwire amakuru byuka nkubwire amakuru Samweli we haleluya byuka ngutume mu muryango wo kwa Yesayi namubwira ngo mu muryango wo kwa Yesayi ngo nitegereje Imana ntizireba uko tureba Pawulo yanditse aravuga ngo Imana ngo ntizireba uburanga Imana ntizireba uburebure kandi ntizireba igihagararo ariko Imana muze yitegereza umutima gusa shigana Imana ize yitegereza umutima gusa iramubwira ngo kwa Yesayi mu muryango wo kwa Yesayi nitegereje niboneyemo umwami ukomeye Yesayi aravuga ati se ningenda nkamubwira ati bizazanira ingorane aramubwira ngo genda nije wo gutuma Biblia ijambo ry'Imana zaravuga ngo Imana iramubwira ngo nuje kugenda ngo ufate ihembe ngo numara ushiremo amavuta numara ayo mavuta nushika nzakubwira umwana uwo ari we numara uzamusiga amavuta Biblia ijambo ry'Imana ryatubwira ngo Samweli aragenda ngo ageze kwa Yesayi ngo aramubwira ngo Imana yatumye iwawe ngo abashe kumubwira ngo se ngo aramubwira ngo se ni amakuru akuzanye ni amahoro ikikuzanya ni amahoro aramubwira ngo ni amahoro Uwiteka yatumye mu muryango wawe turacyafite umuryango Imana yitegereza ikarangiza mu itwara turacyafite umuryango Imana iraba ikarangiza mu hanuwa Imana yakwitoranya ukomeye Imana uramubwira ngo nitegereje ngo narebye umuntu uzaba mu muryango wo kwa Yesayi kandi uwo muntu bazakomera Biblia ijambo ry'Imana rivuga ngo Samweli ngo ashize Yesayi ngo yabaza n'abahungu biwe bose ngo azane uwa mbere Samweli ngo yamwitegereza ngo akabona atari we yarwamanya n'umwuka w'Imana rimwe ngo akabona atari we ngo azane uwa kabiri ngo abone atari we azane uwa gatatu ngo kugeza igihe yazanye Dawidi Isaka aramubwira ati Samweli aramubwira ati se naba gusufi naba nta bana aramubwira ngo ufite akana gato na se yamurebesheje ubwenge bw'umuntu kandi mukirane karamukirana ngo yaba akagira akantu nyine gato abanyabwenge bahamagara n'abakomeye si benshi ariko iyo Imana yahamagaye zibahindura abagabo Samweli haleluya Imana yahamagaye none zibahindura abagabo kandi bitabakomeye
Sababu ya shida ama tatizo, alitembea Yesu juu ya bahari, nami nitashinda kama nitashinda. Alitembea Yesu juu ya bahari, nitashinda kama nitashinda. Ulimwengu wote wengi waliyashinda, wanaliyashinda na matatizo. Ulimwengu wote wengi waliyashinda,